Nitwa Chris Neat, nzobidahanda nkaba ndi umu producer nkorera muri Sumizi, nkora ibijyanye n'amajwi nkaba n'umuririmbyi. Kuri ntabwo nigeze nkora neza zo kuba umuhanzi, kuvuga wenda ngo nzaba umuhanzi, ariko wabonaga ko nyine bindimo ibigo nigagaho wasangaga nakoze competition natsinze, ariko ntabwo nigeze mvuga ngo ndashaka kuzaba umuhanzi. Wabonaga nibereye mu bindi bintu, ariko nyine ibyo bikankurikirana. So 2016 nibwo navuze ngo ngiye kuba umuhanzi. Ukuntu ninjiye mu mwuga wo gutunganya indirimbo no kuririmba, nabyinjiyemo nyine 2016 ngiye kwiga ku Nyundo. So icyo gihe rero nibwo urabizi nk'iyo ugiye gukora ikintu runaka n'undi urareba ukareba n'iki kintu nshobora gukora ariko gisa nk'ikihariye. Nibwo rero navuze reka mbona ko mu Rwanda nta gitsina gore dufite muri production, ndavuga reka nige music production. Nuko nayinjiyemo, niyo nashyizemo imbaraga cyane, mvuga ngo music production niyo nashyizemo imbaraga cyane, nubwo nari nagiye nk'umuririmbyi. Impamvu nahisemo gusubiramo indirimbo z'abahanga ni uko ari abahanga, kandi n'ibihangano byabo birimo ubuhanga. So naravuze nti reka noneho mfate bino bihangano by'abahanga birimo ubutumwa burimo ubuhanga, ariko cyane cyane batakiriho, hanyuma kugira ngo nyine n'abandi bantu bazaza ari ab'igihe cyanjye ari abazaza nyuma yacu bazamenye ko indirimbo runaka zabayeho kandi zahimbwe n'abantu runaka. Kuko akenshi ngiye iyo nsubiramo indirimbo nandikaho cyangwa mvuga umuntu uwayihimbye uwo ari we runaka. So ni ukuvuga mu by'ukuri ikintu nyamukuru cyatumye mbikora ni ugukunda ibihangano byabo, icyo ni icya mbere, no kugira ngo ntibizibagirane. Rugamba Sipiriyani azi imbere kubera ko najyaga nkunda kumva papa aririmba indirimbo ze akaziririmba yimyoza arimo sinzi, noneho urumva kuko nari umwana cyane nkajya nibaza kubera iki papa aririmba indirimbo za Rugamba yimyoza. Noneho bituma nkurikirana, navuga ngo inkuru ya Rugamba nza gusanga Rugamba ntakiriho, icyo ni icya mbere. Noneho ntekereza ko ariyo mpamvu wenda papa yaziririmbaga yazumva akimyoza. None urumva ibyo bintu byansunitse cyane kumva gukurikirana Rugamba, kumwumva nubwo nari umwana, ariko bituma nyine ngenda menya indirimbo n'abandi bantu batazi. Ibyo rero bituma mvuga izi ndirimbo nubwo abantu batazizi nakongera nkaziha ubuzima bushya, abantu nyine bakazimenya ari abo tungana abaturuta bo harimo abazizi ariko hari n'izo batazi, hanyuma n'abazatuza inyuma nabo bakazimenya. Ntabwo byari byoroshye kwinjira mu mwuga wo gutunganya indirimbo nk'umugore, kubera ko ntabwo byari bimenyerewe mu gihugu cyacu. So nabaye nk'uza ntari mfite undi ndeberaho cyangwa ntafite undi muntu abantu bashobora kuvuga ngo ngo na runaka yabikoze n'uyu yabikora. So ninjye wabaye wa mbere, ni ukuvuga ngo ibintu byinshi nahuye nabyo ninjye wahuye nabyo bwa mbere. Rero ntabwo byanyoroheye, n'abantu ntabwo babyumvaga ko nakora nyine umuziki cyangwa natunganya amajwi neza ngo bikunde. Ntabwo rero byari byoroshye. Riderman avuze ikintu kinini kuri njyewe kuri kariyeri yanjye, kubera yuko ni umuntu wampaye platform igihe mu by'ukuri byari bigoye ko mbona platform. Umutima utera n'ubwoba bwinshi, umubiri wuzuye amaraso, wateye isengesho usengera bicanye uti. Kubera ko ahandi hose nari narakoreye wasangaga nishyura ku kwezi nkabishyura, kandi wenda nta kintu ngiye ninjiza, ariko we yampaye aho gukorera aranyizera anshyira muri studio nkora nk'umu producer. Ni umuntu wambonyemo ikintu gikomeye, donc we yabashije kubona ibintu nkora arabishima. Rero ibyo bintu bituma umufata nk'umuntu ukomeye cyane muri kariyeri yanjye. Indirimbo natunganyije zizwi cyane harimo nk'indirimbo Nyegamo ya Nyagasani ya Riderman, hakabamo Victorious iri mu njyana ya reggae ya Alpha Rwirangira, cyane cyane album yose ya Alpha Rwirangira aherutse gukora
namukoreye indirimbo nyinshi kongeraho My Love ya Yago kongeraho n'izo nanjye nagiye nikorera urukundo zira ndivo zose nsubiramo ninjye uzikorera ya indirimbo zihari zo nyinshi nifuze kugera kure hanini kugeraho n'igihugu cyanjye gishobora kuvugwa bite nanjye agiye gukora ikintu cyiza abantu bose bakajya bavuga uyu muntu aturuka he uyu muntu aturuka he ugasanga Rwanda yavuzwe cyane bitewe nawe so aho hantu niho nshaka ku buryo nshobora kubasha gukora ikintu cyiza n'igihugu cyanjye kikavugwa bitewe nanjye mu by'ukuri indirimbo nasubiyemo nizo nyinshi kurusha izanjye ku giti cyanjye kubera yuko nashatse kujya ngo mbanze muri icyo kintu cyo nari niyemeje cyo kuvuga ngo nsubiyemo indirimbo z'abahanzi b'abahanga ariko tudafite amahirwe yo kuba tukiri kumwe nabo so rero indirimbo zanjye njyewe nakoze ziragera muri ni nk'eshatu ntabwo ari nyinshi nubwo mu by'ukuri nzifite nyinshi cyane zinakoze n'amajwi ariko nabanje kugira ngo ubu ndimo ndasubiramo indirimbo z'abahanzi b'abahanga ubutumwa bwiza badusigiye kugira ngo mutambutse ibinyejana inama nahereza urubyiruko rukurikirana ibihangano byanjye ku bijyanye no kwikorera nababwira kudacika intege kubera ko nanjye nibyo byamfashije ikindi ugahozaho niba hari ahantu ugiye bagafunga umuryango bikagutera imbaraga kugira ngo biguce intege kubera ko rimwe na rimwe bawufunga kubera ko utari kuri iyo level yo kuwinjiramo rero icyiza wakwiga cyane apana kubika inzika cyangwa inzigo ahubwo ugashaka ubumenyi guhora wiga buri munsi inshuti yawe ikakwigisha abo mugendana bakakwigisha uwo uruta akakwigisha ukuruta akakwigisha abantu bose bakakwigisha ni ukudacika intege guhora wiga hanyuma no gukora cyane hahandi n'umuntu utagukunda gukenera ni ukuvuga ngo hari level ugeraho umuntu akaguhamagara bitewe n'uko nta mahitamo afite wowe wenda ntagushaka ariko ibyo ufite nta wundi muntu ubifite arabona ko ari wowe wenyine ubifite so akaguhamagara kuko nta yandi mahitamo ariko byose bituruka mu gukora cyane no kudacika intege